Kuba watinze, Uri kugira ngo ushaye inama y'abasitari dusange yarangiye sha, twicare inyuma mwa. Ubwo noneho ushyira inyuma y'abapolisi. Gusa ushobora iriya nama y'abasitari igiye kuba koko. Nyine natinze ndi kwitunganya nk'umusitari, usi ukora ntawe umusitari nke. Ese ko tugiye gufana abasitari, tugiye nk'abasitari? Reba, ngiye mba mvuye mu rugo, urukumva, nkaza ngasanga mwana utararangiza mwana. Namaje gutunganya ingofero na headphone, man. Se. Nawe siko nditwaza Bruce Melody cyangwa Konny Kosh. Umva, njyewe abasitari mba bafite Yego, pe. man. Ahubwo tugere tuticara n'inyuma mwana. Iriya nama urabona turayinjiramo gute? Sasa rero ngiye kuvuga umuhanzi, sibyo? Ndavuga, ahubwo uravugana. Umva, iriya nama ni iy'abasitari, twumvikana. Ese tuyinjiramo uravugana? Ni ukubuza umusitari byibuze muri iki gihugu cyacu. Ndavuga Makoni Kosh. Makoni Kosh? Eh. Makoni Kosh se ni umusitari? Afite nkunda kuragira. No hasi. Afite nta arahajya. sura hajya. Reka tuvuge Bruce Melody, man. Uzi impamvu ndavuga Bruce Melody? Nuko nta gitaramo yarimbamo mu ijoro. Ni umusitari wo mu isi gusa. Mumpe Ese man. buriya mu ijoro yarimba y'ubushyuhe cyangwa ntizo? Mumpe man. Ndavuga Melody ariko, man. Ahubwo uravuga nde? Vuga Makoni Kosh cyangwa Gutaraba. Uzi Cyangwa nimba Rwatubyaye watorotse abarezi. Umva nkubwire, nimba wanze kumpa Bruce Melody, ngiye kugenda nk'umusitari ku giti Inde? cyanjye. Gerard. Gerard nk'umusitari ku giti cyanjye. Twagiye. Dore ngo birareba umugore mukaranga amaboko kuko agiye gufata imbeba, mukaba mufite umuvuduko udasanzwe mugiye. Gusa ubu twebwe urabona tutameze nyine nk'abasitari. Nungu namanza mbwira umusitari yawe. Reba Ahubwo gashoboka ko muri ushaka guhangana natwe ufite COVID n'agapfukamunwa. Tuje mu nama y'abasitari wa. Ngo mbwira umusitari umwe wabuze. Gusa twebwe uri kureba ugasanga tutari abasitari. Reba izi nkweto z'abashadibu tuba twambaye. Shadibu. Nashakaga kuvuga Shaggy. Eh. Umuntu agiye kwemera inama y'abasitari, mbwira umusitari umwe wabuze kugira ngo ubashe kuba wakinjiramo, ko mbona ureba nk'intumbi. Abasitari ndabazi. Ngo mbwira umwe rukumbi wabuze. Star. Eh. Bruce Melody. Mbwira indirimbo ye imwe wabuze kugira ngo ubone uburenganzira bwo kwinjira muri iyi nama igiye kurema y'abasitari. Ndirimbo zindi. Saa moya. Okay, karibu injira. Uragiye se? Ndaje mwana, ufatira intebe. Wowe bite byawe? Nanjye ndi umusitari. Ngo mbwira umusitari umwe wabuze kugira nawe winjire muri iyi nama igiye kurema y'abasitari. Abasitari ndabazi, abasitari sawa, uko reka mbe ninjira. Upfa kwinjira muri mwari muri tuwarete, wambwiye umusitari umwe wenda umuzi kugira ube wakinjira muri inama y'abasitari igiye kubera mu ngumu. Umusitari umwe nzi, Mangwende. Ubu yacyuye igihe no muri analogue, gira shaka umusitari mushyashya uri kujya hita muri iyi minsi bari bavuga kugira ngo winjire muri mitingi y'abasitari igiye kubera mu ngumu. Ako se uretse kwirengagiza, tuvuge ko utanzi. Nkuzi se nkuzura umuntu? Hoya, tuvuge ko icyamamare Gerard utanzi. Ubu ntago nzi koko. Ariko se ngo niwe Sina Gerard icyamamare numva bavugara? Sina Gerard umwe wo ku ruganda rwa Nyirangarama? No. Yaba ari we nkaba ndi kumusubiza inyuma kandi ari umukire koko, akaba ari umusitari uzwira. Reka mureke yinjire kabisa. Babyeyi, nimutubabarire rwose, ntabwo twe twabamenye icyamamare Gerard turakizi, mutubabarire pe, rukumva. Ngafungura ninjire sha. Ubutaha mujye mutwubaha, mujye mumenya ko turi Ubutaha abasitari. tuzabikora neza bose. Mujye mutwubaha. Sawa sawa. Shira ariko yatinzera. Aho iyo bo iriya bonsa ntiyamubyimbanye. We. Ese sha, Hasi. uvuye ku muryango ute se mwa? Uzi ukuntu ninjiye? Wavuze umusitari, wibwira umusitari wavuze. Umva se, nta bintu by'umusitari ngiye nigeze mvuga. Ndamubwiye nti ndi icyamamare Gerard. Mbona aratekereje, aratekereza, ahita aza ngo rwose ngo mutubabarire rwose, ngo muri icyamamare, ngo nta muntu utabazi. Uracyagira amanyanga ya kera muri Umva se karitsiye. nkubwire, umva nkubwire. W'ibi bishyimbo iwanyu mwana. Umva nkubwire, mpise numva mu mutima ntibujya baranze. Noneho ati rwose mutubabarire rwose, ntabwo twari twamenye ko babatumiye rwose, muri Rero icyamamare. Urabona turi kuvumba. Sibyo? Kwino tugende tujye kwicara imyanya atarayifata. Abasitari nibaza ntabwo twabona ahantu twicara. Uzi ahubwo mwana, ibintu byahindutse. Nkurikije ukuntu bonsa mfashe neza nk'icyamamare koko, ibintu byahindutse. Ahubwo wowe uraba wicaye nyine ahantu muri kutureba twebwe abasitari nyine, ahubwo kajya kubaza Icyamamare Bonsa. kuri Gerard mwana, wajya ureka ibintu nk'ibyo ngibyo. Gerard w'icyamamare nyine, ariko nakubye ukongera. Wajya ugabanya amanyanga yawe. Umva Utajya uhinduka. Umva nkubwira, wowe wegenda wicare nyine udasanga n'imyanya yashize, ngiye kajya kubaza bonsa abasitari bagenzi banjye bicaye. Kambwiza ukuri. Sha nyamara wumvira mu kibuno nk'ingufuri. Kanigende ariko uraza kwicuza. Ariko se buriya niwe Gerard ra? Wapfa ntabwo yaba ari Gerard kuko uriya ni umwana ukiri muto, ariko Gerard ndabizi ni umuntu w'umugabo ukuze. Kaninjira njye kumubaza. Bonsa, abasitari bagenzi banjye. Hano uri Sina Gerard wewe ubundi wowe. Ko nzi ko Sina Gerard ari umuntu ukuze cyane w'umusaza nka wundi ukiri igipeti, vipi zawe uri Sina Gerard wawe? Abasitari Gerard ntabwo nzi. Ahubwo umva nkubwire, njyewe nanjye kukubaza ko wanyinjije neza nyine nk'umusitari nk'icyamamare, bagenzi banjye b'abasitari bicaye. Nabitekereje nsanga utari umusitari Sina Gerard haba na gato aho kubizi. No. Tumuka cyangwa ariko. Umva nkubwire. Nkubwire. Urambwira iki? Waretse noneho nkajya kwiyicarira mu bafana, nimba kwicara mu basitari nyine wenda mpabuze. Iyi nama ni iy'abafana, n'abafana turakeneye. None se njye reka nyine noneho basi nkubwire umusitari nzi noneho. Poromosiyo y'abasitari yarangiye ta. None se gutya niko ngiye se? Poromosiyo y'abasitari yarangiye ta. Ariko bonsa ni gutya se?